Ni The Gospel Celebs mukomeje gukurikira ngende Florent Dutye nkuko bisanzwe ari ku munsi biri special kuko twashatse umuhanzi kazi benshi mukunda kandi wagize byinshi avugwaho uyu munsi wa none Aline Gahongayire niwe tujye kuganira nawe umva icyo atekereza ku byo abantu bagiye bamuvugaho nyuma yuko wagaragaye mu ndirimbo ari kumwe n'umuhanzi benshi bazi nk'utari wa gospel ariko kandi sibyo gusa kuko ajye gusoka hanze y'u Rwanda ajye yo mwivuga butumwa mu buryo butandukanye nabyo arabigarukaho mu bihugu bitandukanye azajyamo wumve icyo azabagiye gukora mu murimo w'Imana ni The Gospel Celebs kurikira iki kiganiro twagiranye nako urakoze cyane Florent Dutye gahunda ngiye mu kuri iki cyumweru rero ngiye ibukavu muri konseri y'umukobwa witwa Willian Chozi ni inshuti yanjye kuva kera yiga muri Afrique du Sud rero kuri jyewe mbona ko ari opportunité Imana impaye kuko yaba kino cyumweru yaba igitaha nza abandi Nairobi ni imiryango Imana iri gufungura kandi icyo biri kumfasha nko muri carrière yanjye ya musique nuko ndi kubona connection ndi kubona ama connection ndi kubona ama contact plus ngenda niko plus bihangano byacu bimenyekana singe nkagahongare gusa ahubwo bavuga muri Rwanda dufite abantu baririmba dufite iki dufite gospel industry mu Rwanda gospel ministries gospel industry mu Rwanda iragenda neza so kuri jye wero ndabona ko ari umugisha kandi ndashima Imana ko biri gukomeza hanyuma rero ku ndirimbo merutse gusohora ni ndirimbo ivuga ngo warahabaye ni ndirimbo iri kuri album yitwa New Woman ni mu bihe nyine tuvuyemo Imana yarahabaye message naho abantu uko we complaining iby'ubuze ahubwo shima Imana yuko yahabaye kuko yataza kuhaba mu bishabara kumize bungura hari igitebe kivuga ngo hari igihe unyura mu kibazo ugatekereza ko Imana yagutaye ariko nubwo itagutabarira muri cyo muzahoraho cyari kukwicira so niyo message ifitiye abantu bose rero mbabwira ngo Imana ntago yakuretse kandi ntago yagutaye mshira Imana ku bwa tuwa irakomeje abantu bakomeje kumbaza tuwa y'igihugu irakomeje seulement zaragabanyitse gato yakubera ko imbaraga n'ibindi n'andi activities menshi ntago nzajya ahantu henshi cyane ariko mugiye gutangira kumbona nzenguruka igihugu ndetse ntago nzagenda ngenyine nkuko abantu benshi bafite amatsiko nzagera n'abahanzi abahanzi wenda navuga ngo bataramenyekana cyane ariko bafite impano zigomba kumenyekana cyane so nzajyana nabo bagiye batandukanye nzajyana n'abakozi b'Imana nzajyana n'abasenzi nzajyana n'abavuga butumwa nawe wifuza ko waduherekeza rero Iken Jonas na cyose tujye kuvuga ubutumwa bwiza bwa Kristo imisi yari mibi bitavugwa ariko murakoze cyane abantu benshi Aline Gahongayire gospel music gospel musician yasohoye indirimbo na Pifra abarokore benshi bafite question marks nyinshi cyane bavuga kuti yaguye se nawe sarimbye sekira ariko reka nkubwire ijambo ryima bavuze ngo nimugende mubwirize ubutumwa nitugende misiyo yanjye ndasaka no gusaba abakunzi banjye abanyarwanda muri rusange misiyo yanjye ntabwo ari kuguma hahandi Yesu yampaye ibintu byinshi cyane ku buryo kugenda hari icyo bizakora. Pifra rero afite histoire mbi cyane afite ibyo yacemo bibi ariko nawe yemera ariko umuntu aragarutse arakubwira ati ndumva ashaka kwihana ndumva ashaka gusaba mama imbabazi ndumva ashaka kuvuga ibijyanye nanyuzemo kugira ngo abone agushije cyangwa se abankurikiye bagakora amanyanga kugira ngo batazabikora mfasha wamfasha ukanamfasha mu buzima mu rugendo ntangiye ukamba hafi njye kuri jye nikira ko Imana yampaye ni ibintu byiza cyane ese kuki yatekereje jyewe n'ubuntu bw'Imana nuko Imana yabonye ko iyo package nyifite so dukora indirimbo ivuga ngo mama mwiza aho yavuze ngo ndashaka gusara mama imbabazi siwe gusa ndasaba na mama w'abana bose nagushije bamurebeye hari benshi kandi message turi kugenda dutanga arabwira ati mureke ibiyobyabwenge dore aho byari bingejeje dore mvuye mu buroko nakagombye kuba ndi umuntu w'umugabo ariko ndumva niteguye impinduka yego umwana ntavuka ngo ahita atangira kugenda ariko nzi ko hamwe na Kristo twe icyo dushinzwe ni ukuvuga Kristo wacu neza tukera imbuto nziza ahasigaye bisigaye n'iby'umwuka wera maybe
P-Fla niwe muhanzi niwe muramyi wejo hazaza hamwe n'ubuhamya nibyo afite ngewe numvaga ntatari umuntu wo gutakaza ku buhamya afite kuko nizo mbaragaze so twarabikoze. Of course ntago abakristo bose babyakiriye kimwe ntimukifatanye nibi ariko ndashaka kubabwira yuko mfite imana nsenga mfite umwuka wera mfite ababyeyi bandera mu mubiri ndetse no mu mwuka mama n'umushumba ntabwo icyo kintu yari kugikumira abona ko ari kibi n'umushumba wanjye yambwiye ati mwana wanjye genda mfite abajyanama mu muziki ntabwo Clement ntabwo Mori Entertainment bari kwemera yuko nkora icyo kintu babona ko kiri tricky ariko nyi mutima wanjye waranyemeje kandi misi imana yampaye kandi si pifra gusa n'abandi bazaza kandi muzabyakire neza kuko Yesu aradusaba gukundana akabazo ka nyuma hari umukobwa witwa Natasha nzagiye nikigera nzabavuza yego yambwiye ko ari kugukunda cyane kubera iri album hero sinzi impamvu wenda bazazi kwibwirira umuntu ugutekereza gutyo nkawe udukurikiye Aline niki kuko umutima wamubwira w'umuntu ugukunda ya Natasha ndetse n'abandi benshi cyane bari kunkunda ndashaka kubabwira ngo nta accident igibaho Florent nigize kugera igihe amatangazo yamanitse mu gihugu ararimwe mubi ufite amahembe utandukanye n'umugabo n'ibindi byinshi upfushije ugize gute ariko mumwe najyaga nsengera nabwiraga Imana ndagusabye ujye nk'ikimenyetso cyo kunkunda nta handi Kristo aca ni muri abo bantu bankunda bakumvira Imana ibaho umugisha nanjye nzajya mpura imbere y'Imana kugira ngo Imana impe ibishobora kuvura ibikomere by'imitima yanyu ibishobora kuzatugeza mu ijuru ibishobora kutuma dutambuka rero abakunzi banjye mwese munkunda nanjye ndabakunda ni ukuri Imana ibaho umugisha Imana ibanezeze kandi rero n'abatadukunda badukunde rega bakunde icyo Kristo yashyize muri twebwe kuko gukundana urukundo uratsinda so bakunzi banjye rero harimo Natasha harimo ba Kevin harimo n'abandi benshi bagenda bantungura nanjye ndabakunda Imana yo mu ijuru.